Wabonye akavidewo bashyizeho? Nakabonye mana. Ahubwo samaye nkareba nanjye mana. Ibintu byo musaza bari ukugenda gake wa mwana. Noneho bambe tuvuze ko iri mu kazi nk'iyi minsi mwana. Ako umusaza bashyizeho utuntu twiza. Tukaze mana. Reba ko karera yivu mana katurebe. Ni ka gafoto wa muhungu yamwoherereje. Ngo. Nagasa. Izo zirarenze neza nkureka kano noneho. Ave. Telefone ko ari njye wayizanye. Bambe tuve none ibintu gukora nk'iyi minsi. Ako mana. Dore ka gafoto we. Kubetse. Avare kubita. Yabaye umugabo wa musore da. Abana banjye ko badakoma bariyora. Zumva mu mujyi ko ndi kureba ari atarira. So abo mu cyaro ni neza ra. Nta nubwo mperutse kuvugisha vie. So wamuhamagara nta minerivare aheruka kumbaza. So ba Chris bagiye kwigara ubu nta kibazo bafite. Cyaba baragize ikibazo nimba kamuhamagare numva. Nibyo mana. Narakubwiye ngo Mbambe TV akazuramakanye. Umuhungu wacu Jeff araduhamagaye. Ni Jeff man. Reka mwitabe mu musaza bavugana. Umusaza duhamagare iki koko? Zana twumve. Arahari sogokuru. Umuhungu wacu araduhamagaye Jeff w'i Kigali. Edi mwana wanjye. Umuhungu wacu araduhamagaye. Jeff ushe. Ariho. Aro. Jeff. Mwana wanjye she mwana wanjye injara iwe na wa mugongo she Jeff mwana wanjye. Aro. Injara. Kawunga yarashije, umuceri warashije, minervari ya Edi yarashije. Aro. Ntabwo uri kunyumva ariko abana bitigiye mugera i Kigali mukaba nabi. Kawunga yarashize, umuceri warashize, na minervari ya Edi barumuna bawe. Ntabwo uri kunyumva Kigali we ariko si nibi. Kanjye ku munara ari njye gushaka rezo. Asavuye kutari kuvuga ntabwo uri kunyumva. Halo. Yumuvuye byagenze itera. Yaraye mu rwarwa se. Halo. Halo. No. Komanga cyane. Mwana n'iciye. Bagenzwa ne? Ngiye kureba umusaza. Ngira ugira muze. Siko mbona wenda kwipre. Aro. Uyu mwana wanjye Jeff urwo. Ubu nta kawunga k'umuceri aranyoherereza ngo ntago yumvishe. Aro. I don't want peace. I want problems always. You think say they wise? Muzehe Ruhasha niwe. Ni wowe Muzehe Ruhasha. Ugeza hasi. Numvisha amakuru ngo hari umuceri n'agahunga. Amaki? Makuru ngo hari umuceri n'agahunga. Ariko se ko ari umuhungu wanjye Sheti agiye kunyoherereza Muzehe Ruhasha. Seti se mu bana bawe abamo. Nari nabyibagiwe Ruhasha nawe mba nabibagiwe ni Jeff. Ni Jeff. Sinzi ari kuza. Ariko twaraturanye. Ubu se waruje ngo nari nje ngo umfungurire. Ariko se kubera uri umuturanyi reka nkubwire sinakwima pe sinakwima. Urakoze. Umujaja Ruhasha. Umva pe ndaguha pe ndaguha. Ndaguha. Amainga mwami gucanja mu rukiko. Ariko shesha iyo ni inzara gushashe. Ni inzara muze. Aho mura ndaguha rwose. Mu gitondo uzinduke. Mu gitondo uzinduke. Oh no. Ujinduke rwose mujehe ruhasha. Ngewe Kene nagondwa nabi no mu bashaje duturanye naho. Boshe baranje. Ahubwo rwose uzindukane akantu ndaguha ku muceri kawe. Rwose ndaguha. Gahakivuna burazigahabwa kato mu basaza. Iki se mwana wa? Baratwohereza ibyo kurya wowe ukaza ubihereza. Iki se mwana wanjye? Reka kuzabaza uzajya kuyuha baraza. No.